niba mu Rwanda barenga miliyoni 2 bagendana indwara zo mu mutwe bivuze ibintu byinshi. Bivuze ko hari akazi gakorwa nabi kuko gakorwa n'abarwayi bazi cyangwa batazi ko barwaye. Bivuze ko hari abafungwa bazira ibyaha batewe n'uburwayi aho kuvuzwa. Akantu karakomeye. Umuntu akakora icyaha kubera ko arwaye, ariko aho kugira ngo avurwe ahubwo akayoborwa muri gereza. Imana irambwiye akabarahurutu yajugunya aho ngaho. U Rwanda rugiye gushira, mutabare ibi ngibyo biraje bibe n'ibitabase n'ibitabo. Twese tugenda n'ibisazi ngo icyo turushanwa n'idogere. Kuri gushira mu biganiro bavandi, kuri gushira mu biganiro no kugasuzuguro kanyu mwasuzuguye u Rwanda ntacyo ruzaba. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays, selon le moment. Abantu basigaye basuhuza ngo selon l'occasion. Abantu mwese musuhuza ngo selon l'occasion, nyine mwese ndabasuhuje. Ubwo ni ibyo nyine. Mpereye ku bari hano mu Rwanda, abari mu bihugu duturanye, abari muri Afurika yose, mwese ndabasuhuje. Abari muri Europe ni Burayi, abari muri Aziya, abari muri Amerika, Canada, Australie, abari mu ibirwa bya Mayotte, ibirwa bya Comore, ibirwa bya Mallorca, abari mu birwa mwese ndabasuhuje. Abari kure y'impera z'isi babandi bari muri Alaska, mwese ndabashuhuje. Harya buriya ku mpera y'isi ni mu majaruguru gusa cyangwa hari n'amajepfo. Ndabashuhuje cyane, nshuje umuntu ukunda kuvuga ngo mu majaruguru, amwita Jonathan. Nawe ndagushuhuje, ari muri US, ngira ngo niba atari Canada, sinibuka neza, byancanze. Inshuti zacu rero mwese aho muherereye mwumve ko tubazirikanye. Abari mu bihugu by'Abarabu, abari mu Buhinde, abari muri Pakistani, abari muri Mozambique, mwese mwumve ko mbasuhuje, kandi rwose mbasuhuzanyije urukundo rwinshi. Hanyuma tuzirikanye n'abatakiri muri ubu buzima bose, uhereye ku kuremwa kw'isi, umuntu wese waciye kuri ino si akayibaho akayinyuraho. Buriya rero iyo bageze hariya nta nubwo baba bakivuga runo rurimi rwacu, ni ukuvuga ngo indimi zose baba barimo kuzumva. Twe niko tubyizera, cyangwa hari n'abandi wenda tubisangiye. Abatabyizera gutyo mubazirikane gusa. Ntekereza ko umuntu wawe nta cyagushimisha nko kuba benshi bafite ibyiringiro ko tuzongera tukabonana, right? Abandi nabo bizera ko habaho reincarnation, bakazagaruka hano ku isi. Abandi bakabwirwa ko nyine biba birangiye, ko ko iyo upfuye nyine filime yawe iba yizinze. Ko waba ubyizera kose, twubaha kwizera kwawe. Ubwo niba kugufasha, nta mpamvu yo kugira ngo tugutindeho. Abizera reincarnation, kugaruka hano ku isi mu buryo bumwe, kugaruka uri umuntu, kugaruka mu shusho y'igisimba, kugaruka uri ikinyabwoya bakazagukandagira, kuzagaruka se mu ishusho y'umuntu w'umukire bitewe n'uko wagize ubuzima bwiza hano ugafasha abantu, noneho ukazagaruka uri bosi. Hanyuma nanone kuzagaruka uri umutindi nyakujya, cyangwa se ukazagaruka ukuruza akabuno, abantu bafite ubumuga ntibanyumve nabi, ukagaruka. Ntabwo byanze bikunze umuntu ufite ubumuga, ariko biba byaragenze. Hari impamvu nyinshi zishobora gutuma habaho umuntu umugaye. Yesu yarabisobanuye neza. Bamubajije bati, uriya muntu ko yamugaye kuriya, ese ni amakosa y'ababyeyi be, ni amakosa ye cyangwa ni ayandi? Turiya muntu ameze kuriya kugira ngo icyubahiro cy'Imana gishyirwe hejuru, kugira ngo uyu munsi mumenye ko hagati muri mwe harimo umuntu ushobora kumukiza. Nuko yababwiye. Hari abantu baba bashaka nyine kuzana impaka nyinshi, ariko nyine se wabigira ute? Nuko nguko rero tuzirikanye n'abatakiri muri ubu buzima nyine nk'uko nabivugaga. Hanyuma tugiye kongera kuganira muri iyi minsi. Uhoraho, Imana ishobora byose, rurema,
umubyeyi wacu, data udukunda, uwo dukomokaho, wa wundi utaraturemye gusa ahubwo watubyaye tukamukomokaho tukamuvukaho, supreme soul. Akomeje kutwongera imbaraga mu byo turimo gukora. Hari igihe nyine umuntu agera kumva atentebutse, ariko imbaraga muri iyi minsi kabisa ndabona ari fresh. Ngo tuvugana mvuye mu bintu byo gushaka amashuri y'abana, nkiva hano narebye ukuntu meze ndavuga ni ingaruka hakiri kare ndakora akaganiro. Ni byiza rero, ibintu byose ni uburyohe. Nari ndi mu by'amashuri y'abana bivuyemo, hanyuma tugiye kuganira. Ibyo kuganira byo birahari, ni byinshi. Hari ikibazo rero cyavutse kuva ejo. Nsigaye nkunda ukuntu abantu barimo kugenda bashyira hanze ibintu batinyaga kuvuga. Imbuto zirimo kwera, imbuto z'imirimo tumazemo imyaka 27 zirimo kwera. Muti izihe mbuto rero? Miliyoni zirenga 2 z'abanyarwanda bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Miliyoni zirenga 2 z'abanyarwanda bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe bagendana. Komantere zose ugenda urebe, urasanga abantu bavuga bati abo ni bake. Abo ngabo ni bake ugereranyije n'ibibazo u Rwanda rwanyuzemo, ugereranyije n'ibibazo abantu ku giti cyabo banyuzemo. Urebye kandi ku mpande zombi, nturebe ngo abangaba bagize ikibazo kubw'ibi n'ibi bityo abangaba ntabwo tugomba no kubitaho. Rambura amaboko nk'uko bakubwira abizera umusaraba, aravuga ngo igihe Yesu yari ari ku musaraba ngo yarambaye amaboko, aravuga ngo ndabakiriye mwese. Rambura amaboko uhere ku buryo ujya no ku bumoso hose urebe. Wabireba ibyo bintu akabirebera muri urwo rwego, atarebye igihande kimwe, akabirebera mu bana bavuka ubu, akabirebera mu babyeyi banyuze muri ibyo ngibyo byose, 20% ni bakeya. Ibyo ngibyo iyo ni imibare itemewe, ariko imibare yemewe yonyine iremeza ariko reka ne gukomeza kuvuga ibintu biri mu cyuka kandi nabibitse nabishyize ahantu. Indwara zo mu mutwe ni nyinshi, ariko umuziganje mu Rwanda harimo iy'agahinda gakabije yihariye 11.9%. Aka gakuru ni akandi noneho kagaragaza ko muri Gasabo, ko Gasabo yibasiwe kurusha utundi turere two mu Rwanda mu kugira abagendana n'indwara zo mu mutwe, abagendana indwara zo mu mutwe. Ni danje. Umuyobozi w'ishami rishinzwe ubuzima bwo mu mutwe muri RBC, Yvonne Kayiteshonga, yavuze ko icyo kibazo gikomera cyane iyo bigeze ku barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, aho imibare yikuba inshuro zigera kuri 4. Iyo mibare igaragaza ko umwe muri 2 cyangwa 52% by'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bagendana n'uburwayi bwo mu mutwe bumwe cyangwa ubundi. Abo ngabo ubwo nababashije kwitabwaho, abatarabashije kwitabwaho ngo bakurikiranwe bavurwe, iyo mibare nayo muzayidushakire, yabo ku rundi ruhande. Abana bavuka mu miryango y'abishe, abana bavuka mu miryango y'abiciwe ku mpande zombi, ugasanga niko bimeze, cyangwa se ugasanga nyine ntabwo biciwe namba, ariko hari ibindi bibazo bikomeye kandi nabyo bitoroshye bagize. Indwara zo mu mutwe murebe muri bano bantu bavuye ku rugamba, naho muturebera imibare yaho. Abangaba nyine abademo, buriya harimo abagabo, nkunda kubona abagabo, sinzi habamo n'abagore. Ubwo bushakashatsi bwakorewe ku bantu basaga 19,000 mu turere twose tw'igihugu bugaragaza ko indwara zo mu mutwe ziganje cyane mu bagore kurusha mu bagabo, aho 53.3% by'abarwayi ari abagore, mu gihe abagabo ari 48.8%. Abarwayi benshi babonetse mu ntara y'Amajyepfo ikurikirwa n'umujyi wa Kigali, nubwo
iyo harebewe ku turere aka Gasabo ariko kaza imbere mu kugira umubare uri hejuru w'abafite ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe. Ka Gasabo kaza imbere mu Rwanda hose, nubwo wenda ufashe intara ku ntara y'amajyepfo ariyo iza imbere. Numva rero ni ikibazo kandi kitoroshye. Abantu bajya bakunda babivuga mu nzenya bakavuga ngo twese tugendana ibisazi, ngo icyo turushanwa gusa ngo ni dogere. Twese tugendana ibisazi ngo icyo turushanwa ni dogere. Kuri gushirira mu biganiro bavandi, kuri gushirira mu biganiro ni ukuvuga ngo niba miliyoni 2 leta yiyemerera bagendana n'uburwayi bwo mu mutwe, bamwe bakaba babizi abandi batabizi, bisobanuye iki? Reka twumve ukuntu umuntu witwa Clement Umuhoza yabisesenguye. Ndamukotinga kuko rwose ndabikunda, sinkunda gufata ikintu kitari cyanjye ngo ngikoreshe atari icyanjye. Uyu nguyu akaba ari umuhanzi w'umunyabugeni ushushanya, ariko ukunda no kuba ku mbuga nkoranyambaga nyine agatanga ibitekerezo. Aravuga ati niba mu Rwanda barenga miliyoni 2 bagendana indwara zo mu mutwe, bivuze ibintu byinshi. Bivuze ko hari akazi gakorwa nabi kuko gakorwa n'abarwayi bazi cyangwa batazi ko barwaye. Bivuze ko hari abafungwa bazira ibyaha batewe n'uburwayi aho kuvuzwa. Akantu karakomeye. Umuntu akakora icyaha kubera ko arwaye, ariko aho kugira ngo avurwe ahubwo akayoborwa muri gereza. Ibi nigeze kubikomozaho mu kiganiro, niba byararangiye ngipostinze, niba byaragenze gute, aho navugaga ko leta atari umubyeyi. Leta ni sinabyaye. C'est vrai. Umwana wawe akoze ibifuti, arongoye ihene, urateruye ujyanye muri gereza. Umwana wawe akoze ibifuti, urareba neza muri kahise ko ukabona ko mu by'ukuri ibyo yakoze yabitewe n'uburwayi, urateruye ujyanye kwa Kabuga. Umwana wawe akoze ibinyanga, urabibona yuko arabikoreshwa nuko nawe ubwo atariho, urateruye ujyanye kwa Gacinya. Mujye mugerageze gukora ibintu bituma nawe mu bwanyu reka muticishamo ijisho. Reka mbahe urugero. Nk'ubu uyu butuvugana muri kwemera ko miliyoni 2 z'abaturage bafite ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe, kandi muzi imyaka mwamaze mwarabujije abantu icyitwa psychologie clinique, ukirangije akaza kuba mayibobo mu mujyi. Nge hari uwo nzi wacuruzaga amakariso muri Nyabugogo. Umuntu warangije muri psychologie clinique abuze akazi, ashaka umutahe mukeya akajya ajya kurangura amakariso, ano maduzene y'amakariso Mateusi, akajya kuyazunguza hariya Nyabugogo. Hari abubakiwe abazunguzayi, kanamusuhuje. Uwo yakagombye kuba yarafashije abanyarwanda bangahe ntitube dufite miliyoni 2 z'abantu barwaye mu mutwe bagendana uburwayi babizi cyangwa batabizi. Hari igihe cyageze ukajya ubona mu gitondo minisitiri, nimugoroba minisitiri, mu gitondo minisitiri, nimugoroba minisitiri. Bivuze ngo ibyo byose nabyo rega buriya, ariko se abarundi nibo bavuga ngo iyo umuntu yakuwe mu mabanga yari yashinzwe cyangwa se mu mirimo yari yashinzwe ngo babyita kubogozwa cyangwa se kubogozwa. Se buriya umuntu yabivuga gute mu Kinyarwanda? Ni uko ikirundi iyo nshatse kugisesengurira mu Kinyarwanda bahita bankosora bakambwira ko nta n'ahantu bihuriye. Nabyuka nabikoze ku cyitwa ruhonyanganda. Muzajya mutubabarira nyine, mufite ukuntu ikirundi muba mucyumva, noneho natwe twacyumva mu Kinyarwanda tukabyumvamo ibindi. Ariko ntekereza ko ni nabwo bwiza bwabyo, ni nabwo bwiza bw'izi ndimi zombi. Kubogozwa, ubundi kubogora ikintu ni ukukibuza kumeneka. Noneho kubogozwa, umva ntago wabita umenya ibyo ari byo, cyangwa se gufasha umuntu kumenya ibyo yari afite, niba ariko nabigereranya. Sasa umuntu yahawe minisiteri runaka, atangiye gukora, ariko yahagera kimwe cyo arabanza agasenya byose byari bihari. Icya kabiri akora, yatangira kuimplementinga noneho politike nshyashya ngo yahinduwe. Ngo yahinduwe. Ibi nibyo byagiye bibyara abana. Umwana arashaka kurangiza segonderi ukabona ntazi no gufura umwenda ngo amenye ukuntu awanika. Wari uzi ko buriya kumesa imyenda nabyo twabyigaga?
ukamenya ngo umwenda w'imbere wanikwa udahindurije kugira ngo hatagira ikintu cyo hanze kiwanduza, noneho urwo ruhande ruzafata ku mubiri wawe rukakwanduza. Umwenda w'inyuma wanikwa uhindurije kugira ngo izuba ritawukubita ku gihande cy'inyuma nyine ugacuya, kandi wajya gutera ipasi ntubanze guhindura, ugatera nyine mw'imbere mu mwenda ukabona kuwuhindurura ukawambara. Itwo twose utuntu tw'udutips dutoya utuntu duto, bimwe babyigiraga muri namenye ubwenge bavuga ko hari amashuri ngo yitwaga familiare, namenye ubwenge ngo hari amashuri ngo yitwaga ngo foyer, aho nkuriye nkajya numva ngo serayi, bamwe bakazinubira ngo nindarumbije kuko bamwe nta kintu ngo bajyaga bakurayo, ariko abazize neza bagiye baba abantu rwose bakaze, nibo bagiye batangiza udukiriro hano udukinjiro. Ibyo byose biragenda birahagarikwa, umuntu akarangiza segonderi atazi no gutera igipesu mu mwenda we, kuko porogaramu ni ukujya kwiga matematiki, ni ukujya kwiga history, ni ukujya kwiga geography, ni ukujya kwiga nyine ibintu biri aho ngaho, ariko udashobora kuzabasha. Donc bakiga n'imibare, bakiga ngo STE bagahita bajya kubaga ibihore, bakajya kubereka amababa ukuntu uruhu rwa salamandere ziriya zaje ko ruba rukoze. Sinzi ibyo nigeze kureba mu ikaye y'umwana wanjye mbonamo ngo STE ngo niba biga ibiki, ukabona ugashaka yenda tuvuge muri STE harya byitwaga iki buriya we, ni what STE, technologie élémentaire, science and technology elementary, sinibuka neza. Ibintu byagiye bipfa gutya kamwe ku kandi, akandi ku kandi, akandi ku kandi, hanyuma twisanga ibintu byose. Erega abo ngabo barimo kwiga nabi gutyo, niwe urangiza segonderi yabona nta n'ikintu arimo kubasha kumara muri sosiyete agaturubura, babyita guturubura, turubure nyine, agaturubura agatangira gutora amashashi, kuko yarize yararangije ishuri azi ko agiye kwiga, none yisanze ntashobora kuvana ipine y'imodoka mu mwuka ngo bamuhe amafaranga, ntashobora kuwushyiramo, ntashobora kuzingazinga impapuro. Hari bake bagiye biyaranja biga gukora amasaro mu mpapuro, abandi biga gutunga amasaro, abandi bajya gukora ubukonvoyeri mu kanya ngo buvuyeho, abandi bikojeje mu mihanda ngo bagiye ngo sinzi imirimo bagenda bajya gukora ngo nabyo bivuyeho. Abantu bakisanga mu bushomeri kandi nta cyizere ko bazigera babuvamo. Bivuze rero ko niba koko miliyoni ebyiri z'abanyarwanda bagendana uburwayi bwo mu mutwe, donc uburwayi bwo mu mutwe nyine, kuko uburwayi bwo mu mutwe niba buvuga ntabwo wakagombye kumva ibisazi byeruye. Hari ababifite byeruye, ariko hari n'abandi babifite babizi neza, agafata imiti, agakora meditation, akajya hariya mu gitondo, akaba afite ukuntu iyo bijaguye nyine agira ahantu yijyana we ubwe akayibika kugeza bikiza akagaruka. Kuko ibimenyetso ababibona babizi, abazi ubwenge bashaka gukanguka bya nyabyo, ntabwo areka ngo nabona atangiye kwiyahuza inzoga arekere yakomeza agendemo. Oya, arabyuka akavuga ati ariko ejo nanyweye inzoga zingana iki, zankoresheje iki. Hari umugore nzi yanyoye inzoga aranywa arangije agwa munsi y'umukingo, abahungu baratangira bamusimburanwaho, umwe azashyira amavahunda ajyaho, hazamo n'umuhungu we, s'il vous plaît. Noneho bucya atazi yari umuntu wari wasinze, akumva ukuntu yavunaguritse, akumva ibintu byamubayeho. Bigeze nko mu masaha y'igicamunsi, abanyarwanda ni abagome, nk'amasaha y'igicamunsi nibwo yagiye kubona abona umuhungu we aze yarubiye. Umuhungu aje yarubiye, aramubaza ati bigenze bite.
umuhungu yarakaye arimo kureba nyina ryica inka, ibintu byakomeye. Mushiki we rero ari abantu baba bazi ubwenge, nta n'ahantu babyize, niwe wamwegera aragenda amuganiriza amara akanya, kuko bari bamuzi ko yarakaraga nabi, amara akanya amuganiriza. Ange aramubwira ati njyewe ntabwo ngomba gukomeza kuba kuri ino si naraye ndongoye mama. Kumbi ibyaraye bibaye byari byarangiye, Nyamusore asubiye ku muhanda gushakisha no gupagasa, abafundi bagenzi be n'abayede bagenzi be batangira kubyivugisha ngo koboyi ngo yasubiye aho yavuye ngo ndakase. Ariko nk'uko bavuga ya magambo yabo nyine yo kurigana. Umwe muri bo aramwongorera ati izo byaraye bibaye, wa mugore mwaraye muri iyi vando burya ni nyoko. Mpayinka rero mushiki we amaze kumenya ibintu byabaye, aragenda abwira nyina ati mama narakubwiye kunywa kwawe, inzoga wanyoye zigukozeho, umuhungu wawe agiye kwimanika, byaraye bigenze uku none rero tabaranya. Kubaza ubwenge rero ubwo nyine ni ukuvanga ibyuhagiro birashakwa, hagashakwa amasubyo, hagashakwa ingwa yera, hagashakwa n'umuhanuzi, hakaza kumara amahano. Niko bimeze, akaza kumara amahano. Umuhungu izuba ritaranarenga baramwicaje, baramuganiriza, bicaza na nyina. Ubwo hari imihango bamukoresheje, nyina nawe baramuhana, bamushyira mu ihaniro. Ubundi n'icyo ubuhanuzi byavuga ngo reka biriya birirwa babaroromaho ngo Imana irambwiye, akaba arahurutu yajugunya aho ngaho, u Rwanda rugiye gushira, mutabare ibingibi biraje bibe, nibitabase nibitaba uzajya he? Aho ngaho wirirwa uvuga biraje bibe. Amanyanga yanyu twarayamenye, twamenye icyo muhanuriraho, twarakimenye. Ibyo mushaka ko bizashika tuzabihagarika, kandi ntabwo tuzabihagarika mu izina rya Yesu muvuga mwebwe w'ejo bundi muri 2000 mu myaka 2000 ishize. Tuzabihagarika mu izina rya Yesu, uyu nguyu wabayeho mbere yuko ibyo 2000 bitangira, uwo mwaka w'2000, mbere y'umwaka wa rimwe, uwabayeho mbere y'umwaka w'2000, mu myaka 6,600 ushize, uwo ngo Yesu ngo buri muntu avukana. Tuzabihagarika, ntabwo bizaba, ku bushake bwanyu ntabwo bizaba, no kugasuzuguro kanyu mwasuzuguye u Rwanda ntacyo ruzaba. Noneho bakubise ibyuhagiro nyine, barahanuye, bararangije. Umuhungu bamunywesheje umuti, hari umuti witwa mukuru mu miti, bamaze kumunywesha, iyo ukimara kunywa uhita unasinzira. Ubwo nyine mu gukomeza mu gusinzira hari ibyo bakomeje kumukoreraho, umwana aratuza. Nyina nawe kuva ubwo yahise areka icyitwa inzoga, akajya ayireba nk'uburozi. Icyo nicyo dushaka ku muntu wese ushobora kuba yarisanze mu bibazo runaka, ugakora amahano utabizi. Hari abihoreye, nanjye narihoreye, byese mbabeshye. Nta muntu wigeze amemukira ngo murebere izuba jiwe. Wandazaga hanze, warankubitaga kera ndi umwana, warankubitaga nanjye nkakurarira ku gikingi cy'irembo ry'iwanyu mpaka amaraso wamfushije nanjye nyakuvushije. Ntabwo nahumekaga ntarayakuvusha, ariko Imana ishimwe. Kandi niba warandwaje narakurwaje, niba utarandwaje sinakurwaje, niba utarangaburiye sinakugaburiye, niba utarampaye sinaguhaye. Niko bimeze. Iryinyo narihoreshaga irindi, nta bintu byinshi. Kuza kumbwira ngo nuko nguko niyumvaga, noneho njye nahitaga nshyiragamo n'izindi navuga gutera n'izindi arrière pensée. Buriya asuzuguye kubera ko ndi mugufi, buriya mba muremure ntago babimbwiye, buriya bimbwiye kubera ko ndi kanaka, buriya ngira data ntago babimbwiye. Nari mfite kamere sha, nagiraga kamere. Byose rero nta kindi kibirangiza usibye niba nabyita kugangahurwa. Rega nawe ubwo warakubiswe n'inkuba, inkuba y'ibibi iba yaragukubise.
ku buryo mu buzima utajya ubabarira. Mu buzima umuntu waguhemukiye ugahumeka ari uko nawe umushyize aho yagushyize, byaba ngombwa wamenya ko ashaka kuguhemukira ukamutanga, ukabanza ukagenda akaba ari wowe umubanza. Uko niko nabaga mpagaze mu mwanya na defensive nk'ikinyogoti. Byose ni ibiki? Urashaka ngo kunkubita? Nunkubita keretse nunkubita ntusinzire, ubwo ndakuzirika nanjye nkuhondagura usinziriye. Bite byawe ariko iyo bigenze gutyo ukasubiza agatima impembero, ukamenya ko uri umwana w'Imana, hari ikiba kigomba gukorwa kugira ngo ibyo byose bikurweho. Sino karuma ntabwo wayikira, yakwirenza karuma, yakubirindura nawe. Ariko nicyo nk'ikintu nkundira Imana. Imana irakubabarira ikanabyibagirwa burundu, byaba ngombwa n'ingaruka zari kuzakugeraho ikazikuraho. Ikibi ni ukudasaba imbabazi, kandi abantu benshi ntibashaka gusaba imbabazi. Ni nacyo kibazo dufite. Abantu benshi ntabwo bashaka ntabwo ari ngombwa ngo uze kwaturira mugwiza, cyangwa ujye kwaturira padiri, cyangwa waturire pasiteri, cyangwa waturire shehe, cyangwa waturire n'undi, waturire Buda, waturire mu kanya nawe agutange. Kuko ni umuntu ashobora kumva birenze kamera akagenda akavuga turiya muginga burya niwe wabarangije. Aturira Imana yawe niba uyemera. Utayemera nawe ubwo ntacyo nzi namubwira, ariko aturira Imana yawe uyibwire ibyo wakoze, uyisabe n'imbabazi. Nibiba ngombwa utanga ikiru. Ariko umuntu wabeshya ngo Yesu yarabapfiriye, mujye mwitonda. Yesu yarabapfiriye. Hari abo kwa Prophet, niba ari ndenda mwibagiwe izina rye, Prophet Sultan, bigeze kumbwira ngo niyo impanda yavuga ndi kukwica ngo ngiye nazamuka, ngo kuko nizeye amaraso ya Yesu, ngo ko yabyogeje byose, ngo yogeje ibyo ntakoze, ibyo nari ntarakora, ngo yoza ibyo ndi gukora ubu ngubu, ngo yeza n'ibyo ntari nakora none aha nzakora. Iyo myizerere ishobora kukujyana kuvuga ngo ngiye kwirekura. Hari uwabibambiwe, hari uwapfuye ku bwanjye, hari uwo bababwiye ko iri ari buke misere. Ubundi mu bihugu byo mu majyaruguru ya Afurika bajyaga bagira isekurume y'intama bakayiteranyirizaho ibyaha byabo. Buri wese akazana ibye, nishe abantu, undi nagize gutya, undi nanyaze mugenzi wanjye umugore, undi nambuye kanaka. Ntibagiye kwiyunga n'aba bandi bambuye, barangiza kuyaturiraho ibyaha byabo byose bakayirekura ikomonganira mu butayu. Izo nizo bita buke misere. Noneho ubwo Yesu nawe mwamugize buke misere wanyu. Okay, fine. Uko niko nyine mwabyigishijwe, kandi nta nubwo ngiye kubivanaho. Ariko mwumve ko uko byagenda kose, niyo waba wemera nyine ayo maraso ya Yesu, ujye uzirikana ko abo wahemukiye bo nabo bakeneye ubutabera. Si byo se? Abo wahemukiye bakeneye ubutabera uko byagenda kose, kandi Imana ntibera. Ntabwo bibaye byiza burya wabasaba imbabazi. Bibaye byiza cyane wabasaba imbabazi, kuko hari ahantu nyine Yesu yabivuze neza, aravuga ngo nujyana ituro ryawe ku gicaniro, wahagera ukahibukira ko ufitanye ikibazo na mugenzi wawe, iryo turo risigaho, usubire inyuma ubanze ujye kwikiranura nawe, ngo ikiranure n'uwo mufitanye ikibazo atarakugeza imbere y'umucamanza. Ubwo rero indwara zo mu mutwe abantu bafite ziterwa n'ibintu byinshi. Hari abo nyine bagize ibibazo bitandukanye, kandi bakabiterwa n'uko ababibakoreye ntabwo bigeze bafata iya mbere ngo babasabe imbabazi. Bemere icyaha bacyature bagikizwe. Nahita mujya ngo nagarutse muri Gaturika na Pentecote se. Uko byagenda kose ariko wabifata uko ubishaka. Buriya buri muntu n'ikimuha amahoro. Buri muntu n'ikimuha amahoro. Hari ushaka kuvuga ati ibyanjye byose urimo kuvuga ni ibiki. Ariko buriya icyatera agahinda
ni uko wamara kuva muri uyu mubiri wagera mu bundi buzima ugasanga ibyo wibwiraga ukiri hano bitewe n'ibyo bakwigishije birahabanye cyane. C'est complètement différent. Ugasanga nta hantu na hamwe bihuriye, ugasanga nta naho byigeze bihurira, ahubwo bakakubwira bati inzira yawe ntabwo ari hano, wayobye. Ariko nabyo biterwa n'icyo buri muntu yizera. Gusa nyine ibi ndabibwira abizera ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Abatabyizera bakaba bazi ko bapfa bikarangira. Ni nacyo buriya abatemwe de Jehova bigisha cyane, ntabwo bemera ubuzima nyuma y'urupfu. Bavuga ko iyo umuntu apfuye umwuka usubira ku wawutanze, hanyuma umubiri ukajya mu gitaka, ariko si uwo mwuka usubira ku wawutanze. Uwawutanze c'est Dieu, n'est-ce pas? Hanyuma se umwuka usubira ku wawutanze iyo uwo muntu wawuhawe yawukoresheje nabi, cyangwa iyo uwo mwuka mu by'ukuri utigeze ubasha kugera ku ntego z'icyawuzanye hano ku isi. Nkunda indirimbo ya cyane y'uwitwa Amaji uvuga ngo turi ku ishuri, sibyo? None se niba turi ku ishuri, sibyo? Reka icy'urubanza tukihorere, icy'urubanza tukireke rwose bavandimwe. Nanjye ntabwo nemera urubanza cyane, kuko buriya ugiye kwemera urubanza byakugusha mu kindi kintu kinini cyane cyo kugira Imana. Umuntu umeze nk'umupolisi waracunga abamarayika bafite idosiye bahora bandikamo, aribye, arishe, araroze, agize gutya, agize gutya, agize gutya, agize gutya. Reka tuvuge ko bihari, sibyo? Ariko nk'uko nabibabwiye, iki kirere ni apareye. Iki kirere ni apareye, foto ya danje ni kamera. Iyi universe ni kamera, ni kamera. Ntabwo ushobora kwiba ngo wiba abantu hanyuma ibyawe ubitunge nkaho nta cyabaye. Ntabwo ushobora gushinga uruganda rukora ibintu byangiza abantu. Ni urugero, ibintu byangiza abantu nk'amayoga yangiza abantu. Ushinze amaduka acuruza amatabi, yemporuta amatabi, abantu ibihaha bikagenda bigahinduka imiyonga, bakabigendana, umuntu akababara, akarwara kanseri ziturutse ku bintu ucuruza bijyanye n'ibiryo ushyiramo umwanda ubizi neza ngo ayo mafaranga nupfa umuryango wawe uzayatunge ku mudendezo. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ni ibintu birikora sinzi ukuntu conscience collective sinzi ukuntu ibikora ku buryo mu isanzure birakoreka nyine. N'ibyo keretse bari abantu navuga bafite navuga ko bafitanye igihango n'ikibi, ku buryo rwose akora ibintu bibi akabiprospereramo, akabishayamo, ntihagire n'ikintu na kimwe cy'ingaruka kimwuzaho bitewe n'uko n'uwo muhamagaro wenyine. Ariko nubigerageza kubivamo, mwagiye mubyumva, muri ino minsi hari umuhanzi urimo kuburana cyane, aburana n'abantu baza bakamushinja ibyaha. None se yabikoraga batareba se? Ntiharimo abari abamanager be. Uwo ndi kuvuga n'uriya Robert Kelly, Ara Kelly, abakobwa bajyara bakamushinja igihe yabikoraga yari agifitanye ubumwe n'abamuyoboraga cyangwa se n'abari babifite mu nshingano. Agerageje kubajabuka, dore ibyo barimo kumukorera, bari kumushishimura nyine. Uko niko bimeze, keretse gusa yisubiyeho akavuga ati turakomeza dukorane nta kibazo, ndemera nyine dukomeze dukorane, ibyaha buriya babimuhanaguraho. Kimwe nk'uko iyo wanze gukorana nabo, ubwo nyine n'ubukene urabwiyemeza ukavuga uti
nzajya ndya rimwe mu minsi ibiri, ariko ndya rimwe mu minsi ibiri mfite amahoro, ntafite uwo mbereye umucakara. Ntafite uwo mbereye umucakara, nuko biba bimeze. Rero wenda ndimo ndagenda mvangamo ibintu byinshi, ariko mba ngira ngo nyine twumve impamvu twakagombye kuba abantu bakiranuka. Nimvuga gukiranuka ntimubyumve muri ya nyito wenda kirokore cyane, kuko si ndi umurokore, njye ndi umurasta. I'm a rasta woman. Yes. njye ndi umurasta, nkemera ibintu bijya gusa na Buddhism, ariko nanone nkemera ibintu by'umuco nyarwanda, by'Imana y'u Rwanda, hanyuma nkemera gakondo nyarwanda. Urumva nyine ibintu nemera hari abantu bidafavoriza, cyangwa se nanone ibintu nemera bishobora gutuma hari ahita bumva ndi igitotsi kuri bo, ariko I'm sorry kumbwira ngo abantu ngo bavuga ngo Imana y'u Rwanda ngo mubitondere, ngo kwa Nyabingi ngo ni kwa shitani, ngo muri gakondo nyarwanda ngo ni kwa dayimoni, ngo Imana y'ukuri ngo ni Imana ya Isiraheli. Ukibagiza ko Isiraheli nacyo ari iki gihugu kandi kari puissance yashatse gukura no kudomina. Imana y'u Rwanda nayo ngo nyine ziri imbiri, ariko ku muntu wakagombye kuba yumva ibintu, udashaka guca imanza, udashaka kuvangavanga ibintu. Iyo Abisiraheli bita Imana yabo, ni nayo Abanyarwanda bita Imana yabo. Kandi noneho iyo Abanyarwanda niba ariko nabivuga, Imana y'u Rwanda yo yemera ko ari Imana y'isanzure, kuko i Rwanda si muri kilometero 26,338 ntabibabwiye. I Rwanda ni ahantu hose habera ibyiza, habera ibintu binyuze mu mucyo. So ntabwo Abanyarwanda bifata ngo bavuge ko ari bo bana b'Imana gusa. Iyo mvuze Abanyarwanda ntabwo mvuze Abanyarwanda nk'u Rwanda uyu munsi nitirirwa, ahubwo ndavuga Abanyarwanda nyine b'abantu bakora iby'i Rwanda. Ntabwo bicara ngo bacire abandi imanza bavuge ngo uyu nguyu ubwo atemera nkatwe buriya n'uwo gupfa. No. Abanyarwanda cyangwa se abana b'Imana, nimbivuga rero baraza kunkubita. Abantu bakora iby'i Rwanda, ni ukuvuga abantu bakora ibintu bizima, abantu bagendera kuri za kirazira z'umuco nyarwanda, birumvikana, atari u Rwanda rw'ibirometero, ahubwo u Rwanda nk'isanzure. Bazi neza ko mu mahanga yose uwemera Imana nayo imwemera. Bazi neza ko kuba umwana w'Imana bitagombera isura y'uruhu, ibara ry'uruhu. Kuba umwana w'Imana bitagombera kuba ukomoka mu gace runaka ko mu isi, ngo nurangiza ubwira abandi ko ari abanyamahanga. Ahubwo iyo bakubwiye ngo uriya muntu ni Imana y'u Rwanda, ni umuntu mwiza nyine, situ. Nuko wakagombye kubyumva. Aho numva uvuga ngo dusezerana ku manywa ngo kandi Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Ubwo bivuze ko nyine ngo dusezerane Imana yagiye. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Rero mu makuru acaracara, undi mugore yitambitse umugabo wasezeranaga mu murenge. Ariko buri ibintu bya 2 miliyoni z'abaturage turabirangije ati, cyangwa narondogoye. Rebe ko ntarondogoye. Ni ukuvuga ngo niba 2 miliyoni z'abaturage b'Abanyarwanda bagendana indwara zo mu mutwe, bivuze ko hari abakemura ibibazo nabi kubera uburwayi. Urugero, abihorera, abica abandi, abambura abandi ibyabo, abikubira, abonona n'abandi. Donc mu by'ukuri akaba abikora nawe ubwo atari we. Mwigeze kumva agakuru k'umwamikazi Elizabeth ushobora kuba afite uburwayi bwo gukorakora? Buriya bigeze ku Munyarwanda yatangira kujya areba agace runaka, yagakunda agahita ategeka ati mubasenyere bose bave hariya, ndahashaka kandi ndahashaka, mugire vuba vuba muvane ya myanda. Arabajyaga babwira abantu ngo amazu yabo ni ibyari nk'iby'inyoni. Ubwo bivuze ko biriya byose ni uburwayi bwo mu mutwe.
ndetse murajya ngo mbivuge gute, akaza akareba nk'umugore wawe akamwitegereza akabona ni mwiza, uriya mugore ndamushaka mumunzanire nibwo ndi buhumeke, nibwo ndi businzire neza, uriya mugore akwiriye njyewe gusa nta wundi akwiriye. ubwo ni uburwayi bwo mu mutwe, za narcissisme, za nespotisme, ibindi bintu biri aho ngaho bwa burwayi, zimwe ziba ari amasendrome, izindi ari amafobi, ibindi biri aho ngaho. Abize psychology bo murahita mubyumva. Ni ukuvuga ngo hari abantu benshi bagendana n'indwara zo mu mutwe, babizi cyangwa batabizi, bakanakomeza akazi nkaho nta cyabaye. Binavuze kandi ko hari abarwayi bagana abandi barwayi ngo babafashe rukabura gica. Clement ndagukunda. Ubwo se ahubwo tujye mu muryango, bivuze ko hari abarwayi b'abagore babyara abana, ari abarwayi nabo bakabyara abana b'abarwayi. Bivuze ko hari abajya kurambagiza, ukarambagizwa n'umutipe kumva ari umurwayi, wenda nawe uri umurwayi, mukagenda mukajya kubaka urugo mwese muri abarwayi. Bivuze kandi ko ushobora kwisanga mu rugo uri umugore muri urwo rugo, kumbi nyoko bukwe ari umurwayi, so bukwe ari umurwayi, muri baramubaye na baramukazi bawe harimo abarwayi. Noneho byagera kuri aba b'abanyamadini we, ntabyo ndebye ikiganiro cy'umwana w'umukobwa, ubwo ni umugore amaze imyaka 7 yarabuze urubyaro, ariko abantu ba mbere bamuhahamuye baramuhahaza, ni abitwa abavugabutumwa. Kuri bo kubura urubyaro ntabwo ari ibisanzwe, ni uko hari amakosa warakoze, warakuyemo inda cyane umurukanyerera, waratangiye gusambana uri umwana umurukanyerera, uba warisha abantu umurukanyerera, iwanyu baba baraterekereye bakagutwara urubyaro. Mbese nta kintu na kimwe gishaka kubaho kiri naturel, byanze bikunze buri kintu cyose kiza ari ingaruka y'ikindi. Ntabwo bibaho. Kuki se mutatekereza ko yanarogwa di? Nise kutabyara ntabwo ari bisa, ariko buriya Bibiliya nayo yagiye iducanga. Ariko nurano yaducangiye cyane, niba ari Bibiliya yaducanze, niba ari Eglise yaducanze simbizi. Bibiliya yaducanze itwereka ko ba Sara, ba Rasheli, abantu babanje kujya babura imbyaro ni bande di? N'uwitwa ninde uriya mugore Hana, bagiye babura urubyaro ku mpamvu runaka zabiteye, ngo Uwiteka, ariko Uwiteka uzirinda z'abagore. Noneho barangiza bagahita batugarurira Bikira Mariya abyara umwana w'ikinege. Kubyara umwana w'ikinege si ubwabyo wagize ngo wabaga ari umugisha uturuka ku Uwiteka? Ntimukajye mutubeshya, Bikira Mariya ntabwo yabyaye umwana w'ikinege. Abavandimwe ba Yesu barahari, umuryango we urahari, ahubwo kubera ibyo mwaje mugamije mugira ngo isura ye izakoreshwe mu kwemeza isi ko abantu bashobora kuba ari ingaragu, dore na Yesu yari ingaragu, abantu bashobora kuba hari abapfakazi, dore na Bikira Mariya yagumye ari umupfakazi, abantu ibintu biri aho ngaho ubona bifite. Hari uwambwiye ngo uko byagenda kose Yesu yaratsinze. Yesu yaratsinze, ariko ntuzajya uvuga ngo Yesu yaratsinze ujye ushinga agati kuri Yesu wizera. Ni uwuhe? Nuriya wazaniwe n'Abaroma mu mwaka wa 1 batangira kubara imyaka bakurikije calendrier Julien, igo calendrier Julien cyangwa calendrier Gregorien, sinibuka neza. Nuriya wo muri 1 wazanywe n'Abaromani, aho ngaho waba wibeshye niba ari we Yesu wizera. Uwo Yesu wizera uriya wifoto, uriya bakuzanira bakubwira yuko dore uyu nguyu byagenze kuno. Ukeneye kwiga kubitandukanya abo ba Yesu bombi, ukeneye kumenya kubatandukanya. Yesu waje akigisha abantu, akahanura, agafasha abantu koko mu buryo bufatika, woherejwe n'Imana nk'uko n'abandi bahanuzi byaye bagiye babaho bameze bikagenda gutyo. Hanyuma na Yesu noneho wundi waremwe kugira ngo wowe aze kugukorompa no kugukoropa mu bwonko. Baratandukanye. Bivuze ko niba dufite 2 miliyoni z'abaturage b'abarwayi bo mu mutwe, bivuze ko n'abanyeshuri bacu hari abarimo kwigishwa n'abarwayi.
noneho no mu banyeshuri naho hakaba harimo abarwayi barimo kwigishwa n'umwarimu, ariko umwarimu akaba ari kwigisha abarwayi atabizi, kandi abarwayi ahubwo bakagombye kuba bajya mu bitaro, bakagombye kuba bajya gufashirizwa ahantu hatandukanye, no gusobanurirwa no kwigishwa niba ari ngombwa n'imiti igatangwa, inama zitandukanye wakwitwara gutya. Ahubwo abo ngabo bose bivuze ko no muri ziriya camp de transit, ni camp de transit, sinibuka biriya bigo bakusanyirizamo inzererezi imbere yo kuzijyana Iwawa, izindi ngo bazohereze mu biturage. Bivuze ko haba harimo abarwayi naho, bivuze ko no mu bayobora biriya bigo naho haba harimo abarwayi. Ni ibibazo, kandi ibyo ngibyo byose ndabyibuka neza. Nigeze gushaka gukora ikiganiro mu masaha ya kumanywa ngo mvuge, kuko nari maze iminsi mbikora muri TikTok ya mu gitondo kwa gatandatu, shaka kubizana muri iki ngiki cya mid morning saa 4 kugera saa 7, ariko umuntu arambwira ati ibyo bintu byihorera, ati iyo ni hard talk, ati iyo ni hard talk yakagombye kuza nka mu gitondo cyane cyangwa nimugoroba cyane uwo twakoranaga. Kubera iki? Hari ibintu ushobora kuvugaho, buno tuvugana, harakabaho social media nyine, harakabaho YouTube. Mbere ntabwo wabikomozagaho da, barakubwiraga ngo ceceka, ahubwo bari bafite impamvu zabo. Kuki amashuri yigisha ibintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe atigeze ahabwa rugari ngo yigishe abayavuyemo bahabwa akazi, bashyirirweho uburyo bwo gufasha abanyarwanda? None niba bimeze bityo, bivuze ko hari ingaruka z'imikorere idahwitse zizaba karande ku Rwanda, kuko benshi muri twe bakora n'ubwo burwayi batabizi. Bivuze ko iyi myaka yose ishize, nigeze gusura ikigo kimwe, narakibabwiye, ntabwo ndi bunakivuge n'ubu ngubu, cyafashaga abantu bagize ibibazo bishingiye kuri jenoside yakorewe Abatutsi, hanyuma bakajyayo. Ariko mu mazina yacyo ukumva ni ikigo ugomba guhita ugana byanze bikunze. Narahaciye mbona byanditseho, niyemeza kuzajyayo kuko numvaga ari ahantu nzabonera uburuhukiro. Ngezeyo narabibabwiye, bambwira ko ngewe mu bagenewe ubwo bufasha ntarimo, mu bagenewe ubwo bufasha ntabwo ndimo. Cyakora ku bw'amahirwe naje kugana iyitwa Isange One Stop Center, yo iramfasha kuko yo ni ya bose. Ariko se niba hano barakubwira ngo 1/2, imibare igaragaza ko 1 kuri 2, cyangwa se bivuze 52 by'abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi bagendana n'uburwayi bwo mu mutwe bumwe cyangwa ubundi, kandi tuzi ko hari igihe cyabayeho bagafashwa. Ahangaha munyumve neza, ntabwo ari itiku cyangwa ikindi mo ndanariza, kandi numva ari uburenganzira bwanjye, keretse wenda washaka kubifata ukundi. Niba aba bantu barafashijwe ariko hakaba hakibonekamo 52% by'abafite ibyo bibazo, ubwo abatarafashijwe bihagaze bite? Iyo mibare nayo muzayiduhe. Urebye wenda dushoreje hano, kuko twagira ngo turebe kuri iyi mibare n'aba barwayi n'ibi bibazo bitandukanye abantu bari kugenda bahura nabyo, ariko ugasanga mu by'ukuri, nkunda kubivuga, ni amashami n'amababi n'indabyo n'imbuto bimaze kwera ku giti tumaze imyaka myinshi twaritereye twebwe ubwacu, twaritereye, twaruhiye, twarabagariye, twarasukiriyeho itaka, igiti kiragenda kirakura kirasagamba. Hasigaye rero kumenya ikizakorwa ngo ibi bintu nibura bishyirirweho uburyo bwo kubigabanya. Ubwo rero hano navuga ngo twihanganishije umuryango w'umwana w'umusore, byavuzwe ko ngo baherukaga kumubona mu bukwe bwo kwa gatandatu ushize, hanyuma none bamusanze mu mugezi wa Mpazi yarapfiriyemo.
bigakekwa ko ashobora kuba wenda yaragiranye ibibazo n'abandi bakamusunikiramo cyangwa se wenda yanaguyemo yasinze. Ni bya bibazo nyine abanyarwanda bakomeje guhura nabwo ku mpamvu zimwe cyangwa izindi. Ikindi ndebe neza ntabisiga kandi mba nabiteguye di. Ikindi rero ikindi ni uko nta kindi ni uko gusa nagira ngo mvuge ku gatoya kuri za mbuto ndimo gutera. Nabonye umuntu waduhaye izindi sezame noire. Abantu bazishaka muze guhamagara kuri 0788 35 0667 tubaha imbuto za sezame y'umukara. Turababwira n'ibiciro ubwo ngubwo. Yatwemereye yuko azitugezaho tukazibagurisha. Ikindi ni ziriya linseed. Twabonye umuntu hano mu Rwanda buryo uzihinga. Ntabwo ndi bubabwire ngo ni hehe, ariko hari umuntu uzihinga uziheza. Ubwo byumvikane ko cya kindi twitaga ko tugiye kugerageza, tubonye ikindi gihamya ko mu Rwanda zishobora kuhera mu duce twose tw'u Rwanda. Ni imbuto umuntu yagereranya nuko ubona za lentille cyangwa se utundi tuntu tw'udushyimbo. Yes, hanyuma rero ubwo nyamuneka mukore like iyo muzajya muyiterwa nuko nakoze ikiganiro cyiza, sibyo? Mukore subscribe, hanyuma umuntu wese wumva ko ari inshuti yanjye, fata iki kiganiro ugisangize undi mugenzi wawe nubwo yaba umwe. Niba ikiganiro kirebwa n'abantu 1000, nugifata ukagiha abandi bantu, buri wese muri mwe akagiha abandi bantu, biraba bibaye 2000. Hanyuma nitubona subscribe zindi 1000 zirenze kuzo dufite, tuzabibabwira nabyo hano, hanyuma dufatanye guserebura. Mwakoze cyane mwese gukurikira ikiganiro. Reka tubashimire, reka tubabwire ngo ikiganiro ni kundi munsi ukurikiraho, dukomeza gushimira Uwiteka tujye dutije ubuzima, tukabasha kugira imbaraga nyine tugakora ibyo tugomba gukora. Ciao ciao.